Mwaramutse. Ushobora gusanga ubyutse mu gitondo ugiye kujya ku kazi, kwa kundi ubyuka haraka haraka, wirukanka, usiganwa n'amasaha, utanguranwa. Ushobora kuba ugiye kwambara inkweto zifutse cyangwa se imyambaro yawe aho wayiraje uyimanitse ku mugozi n'ahandi, ukabyuka ugahita ako kanya wirukanka, ufata, wambara, ucomekamo inkweto, ugenda. Uritonde, kubera yuko ushobora kwambara imyambaro ugasanga wambariyemo igitagangurirwa, kikaza kukubaba cyangwa kikakuruma, ukaba wanaviramo gupfa cyangwa se ukarwara ukaremba. Kiba kiri toxique, gifite ubumara bukabije cyane. Ushobora gusanga harayemo nyamuca, ushobora kuba gusanga hagiyemo utundi dukoko utwo ari two twose, cyane cyane ko hashobora kuba harimo n'akayoka gatoya. Mu nkweto aho waziraje ntabwo uzi ikintu cyinjiyemo. Ushobora gusanga harayemo igikeri, ushobora gusanga hagiyemo umuserebanya, ushobora gusanga harimo nyamuca, ushobora gusanga harayemo igitagangurirwa cyangwa se akandi kantu ako ari ko kose kinjiyeyo. Inama nkugira: buri munsi ntuzajya ubyuka, mbere y'uko ujya ku kazi ugiye kwambara, jya ubanza ufate inkweto, niba ugiye kwambara izipfutse, ubanze uzizunguze, ugire gutyo urebe niba nta kintu cyaguyemo. Niba ari imyambaro, banza ufate uyikunkumure, nibiba ngombwa ubanze uyitunganye, use n'ugiye kuyitera ipasi kugira ngo urebe niba nta kantu karimo. Imibare igaragaza yuko hari abantu benshi ku isi bapfa bazize kuba bambaye imyambaro cyangwa inkweto batabanje kureba niba hari ikintu kirimo. Udukoko twagiyemo tukabaruma, bikarangira babuze ubuzima cyangwa bakarwara bakaremba. Nawe niba ubyutse ukaba ugiye ku kazi, uze kwibuka iyo nama nkugiriye. Ejo utazambariramo igikeri cyangwa ukambariramo nyamuca cyangwa ugasanga harimo igitagangurirwa cyangwa akandi gakoko gashobora kuba kari mu nzu gashobora kukurya. Muzi icyo bita centipede? He, ushobora kuba ugize ubwoba, ariko ni inama nkugiriye. Nitwa Turatsinze Bright. Niba udukunda ukaba wifuza gusangiza ubutumwa bwacu abandi, inama tubagira, nta bibi dukora usibye ibyiza gusa, ni nako indirimbo ibivuga. Kanda hejuru cyangwa se udufollowinge mu buryo bwawe wifuza kudufollowingamo, utanyuze kuri ka gasaraba bajya bavuga. Aho washaka hose kudufollowinga, udufollowinge. Ariko icyo ngusabye, usharinge iyi video ku bantu benshi, kuko hari abiri buze kugirira akamaro. Nurangiza kuyisharinga ku bantu benshi, uze gufata umwanya wawe, ufate akantu kitwa agacomment, unyandikire ubutumwa, umbwire n'ikindi wifuza ko zatwazakubwira cy'inama iruta izindi. Si byo se? Urakoze cyane.